kwevesha akugira urukundo cyane sha cyane pe niyo definize niyo definize umugabo arabize kandi biri no mu bintu byatumye nyine nkundana n'umugabo wanjye cyane cyangwa se urugo rwacu rwaba rumeze neza urukundo nararumuhaye kandi na n'ubu ndacyari umwanzi akomezana narumuhaye utekereza ko iki gituma bavuga ko urugo rwawe n'ubundi rutazaramba ko umugabo wishushanyije azaguhemukira nyine amarangamutima arimo nayo ariko ntaguhubuka kuri kuko ku bwanjye ndahamya neza ko ntazabyicuza arabavuze ko beshya uriya mugabo rero ndahira buriya barimo warasomye zose batahuguye umugore abeshya uyu mugabo umva rero umugabo wanjye ni wonzi uziko sabe bari abantu bakomentinga nabonye abantu benshi batabyumvisha umugabo yakuryohera te kurusha umwana wawe amaraso yawe reka nkubwire umugabo ni nimero ya mbere kabiri umwana noneho simpakanye ko umwana ataryo umwana araryoha noneho kandi njye ni n'uwa mbere noneho ibaza ukuntu umwana wa mbere aryoha ariko umugabo aryoshye kurusha umwana ubwo uwo uri kubihakana ntabwo umugabo yamuryoheye uwo mugabo yarakuryoheye cyane mu nshingano ze mu kunyita none se sabe kumutwara se ntabwo hantu hari umugabo urumva muri za nama abantu bajya bagira abandi ababyeyi bakuru ajya kubwira ngo indaya ni gutwara umugabo uzamenye kuri ikigo rye kuki wowe utaba indaya y'umugabo wawe ngo umwigumanire yes nangu usuze kandi mwifurize ibihe byiza wowe kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza ko bitameze neza akaba dukurikirana mubwira ngo yihangane kandi akomere yumve yuko mu buzima bwaho uyu munsi ushobora kuba bitagenze neza ariko ejo Imana izabihindura hamwe no gusenga wizeye nta kidashoboka ndi kuri Hotel Galaxy mu Kiyovu ahantu ha fresh cyane nakiriye Yvette Miss Yvette umeze neza meze neza cyane ariko ndabona usa neza kurushaho wabigenje ute ubu ngubu uyu munsi ngomba kuza nsa neza kuko ibintu ngiye kuvuga bisaba gusa neza wabigenje bisaba kuba ufite imbaraga uri mu mwuka ufite imbaraga umugabo agufashe neza cyane cyane abivuga ugasinzira wajya mu imbaraga ariko arimo arakureba da umugabo yubahwe umugabo yubahwe kandi narabonye bavuga bati byihorere sha ntabyo uzi ntabwo ntabyo bazi bati hari igihugu yamaze igihe kingana cy'ishinze urugo ntabyo bazi yego ni Yvette tugiye kuganira nawe ejo bundi twamwakiriye hano mu kiganiro atubwira ukuntu nyuma yo kuva mu rushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda yaje gushinga urugo uburyo umugabo babanye neza ni couple navuga ngo yagiranye ibihe byiza bwa mbere bajya kumenyana byaturutse kuri Yvette tumwakira ku Isimbi TV yivugira ubuzima bwe mu irushanwa yari bimeze utuntu n'utundi Jede waza kubonana umukobwa w'umunyabwenge cyane kandi mwiza kandi mwiza Jede arimo aravuga ati nibyo kandi mwiza bakora ubukwe twaranabutashye twaranabuberetse nka couple nyine twagizemo uruhare kandi nziza nyagasarana n'abashyigikiye hanyuma ejo bundi utwereka ikimenyetso cy'uko wishushanyijeho umugabo wawe wishyizeho ifoto ye ku kuboko abantu benshi bati byihorere wa mukobwa we uracyari muto ntabwo urabimenya byihorere umugabo azakwihinduka byinshi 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 Yvette yambwiye ati ngiye ndashaka kugaruka ku Isimbi noneho umbwira abantu mbaho ukuri mbahe n'ibisubizo aho bishoboka naho bidashoboka wabyakiriye gute ikiganiro cyakiriwe gute Yvette urumva uko cyakiriwe mu bantu ntabwo bacyakiriye neza bamwe na bamwe kuko abantu bose ntabwo bakira ibintu kimwe kandi sinitegeko kwiyumvisha ko ibyo niyumvisha ariko ugomba kubyiyumvisha ariko kuri njyewe ntabwo byanshimishije like comment zavuye mu bantu niyo mpamvu navuze ngo nze mbasobanurire umuntu wumva afite ikibazo utarasobanukiwe neza nze musobanurire none se komantari ziri muri 300 reka nshyire ku ijanisha 90% ntabwo babyumva yego kandi nabonye amazina ntabwo nzi niba aragira igitsina gore niyo komantari irimo ibivuga komantari ziri mu mazina y'abagore nibo bagaragaje ko ibintu urimo utazi ibyo ari byo kandi ko uzababara barakubwiye bati icecekera ubundi urindire
abandi batuzabagarura abantu bakire nyuma y'umwaka cyangwa nyuma y'imyaka ibiri batubwiye inkuru yabo batizaba bitandukanye nuko Yvette ariko bivuga ikibazo rero sinzi ikibazo ahanini kiri mu bagore ntago nzi abagore muri iyi minsi ikibazo dufite wenda nanjye reka nishyiremo kuko narinda umugore mugenzi wabo ariko kuki abagore turanze turemeye koko turanzwe n'ishyari kwa kundi bavuga ngo abagore bagira amashyari bagira umunabi bagira amagambo biranze biratwokamye kuba rero ntago abantu tugomba kujya tujudging umuntu ko nta muri mwe mwese nta muntu n'umwe wamuje n'umugabo wanjye ni Imana yaduhuje Imana yaduhuje yari ifite impamvu yari dufiteho umugambi uwo mugambi rero ntuteze gusenywa n'amagambo y'abantu cyangwa se imyumvire yabo mana kuba naramwishushanyijeho mana ahubwo ndaje nongeye no kwitama na hehe kukandi kaboko none se erega ndacyari mutoya niyo mpamvu bavuze bati wa mukobwa wibyihorere wowe uracyari mutoya ntabyize nta kibazo bati ibintu uzabibona none se reka ubuto bwanjye bubyaza umusaruro neza mukoresha iki Ive ewe bavuze ko bizarangirira mu marira wowe na Jado mura bipanga cyangwa mura biteganya cyangwa ari bimenyetso bimwe ubona ha na gito erega sabe abantu batabanye neza nawe wababo nese ubunaza mvuga umugabo wanjye gutya ariko mu maranye igihe gito biracyaryoshye biraryoshye kandi bizaguma biryoshye erega sabe abantu nitwe twibakira future niyo ukiri mutoya niwe wibakira future nowe ugena inzira uzacamo nese niba mu rugo rwanjye ibintu byose biri ku murongo umugabo wanjye nawe akora inshingano ze nanjye nkora inshingano zanjye neza mba nta kintu na kimwe cyabisenya tuvuge ko bagutera ubwoba cyangwa babivuga nta shingiro bafite bararifite si mpamya ko abagabo bose ari beza yego hari abagabo babi pe kandi n'uwo muntu uri kubivuga niyo experience yagize nibwo buzima yaciyemo ntabwo umuntu aza kuvuga ubuzima ataciyemo rero simba blaming ntuba blaming bivuze ngo rero ukwiye kugira amakenga hoya ntayo nzagira none se niba atabinyereka mu mico yo cyangwa njye ntabyo mbona ntayo nzagira ngomba ubundi nuko ni ikintu kigoranye kuba abantu bose baba positive kuba negative byiganje mu bantu benshi cyane benshi cyane ni ukwereka isi twagiye tuyiboneramo ibintu bibi kandi umuntu ayizaho ari umuziranenge nta kintu kibi azi nta bugome bumurimo isi ikagenda imwigisha umuntu avuka ari mwiza rwose sabe ese niba wavutse uri marayika Ive utazi ngo ibi bigenda uku aba bantu bagira ishyari aba bantu babi waba mukuru ukagenda nawe ubibona yego ariko njye mpamya ko mu buzima bw'umuntu uko akura wenda uba warabifashijwemo n'ababyeyi bawe cyangwa uba warabyifashijemo wowe ubwawe niwe uzigenera inzira uzacamo niwe uzigenera inzira uzacamo abantu baravuga bati nyine uracyari muto biracyaryoshye oya sabe kuba mutoya nta uracyari abageni ariko icyo kintu bakunda kukivuga ukaba wabona nk'abantu bari kwitambukanira barafatanye ubwo se ngo bizamara igihe kingana gute ngo cyangwa ngo sherisherana n'agahara mwese kuki abantu bumva ko bishimiye guhora abantu baza ku isimbi tv bari kuvuga divorce bari kuvuga ibibazo bahuye nabyo hari abandi bantu nabo batarashaka bakeneye kumva ibyiza by'urugo cyangwa uburyohe bw'urugo cyangwa uburyohe bw'urukundo ushobora no kwinspira umuntu birashoboka uburyo ubanye n'umuntu bishobora kwinspira siko hari abantu ushobora kubona mu myaka reba nk'iriya couple umusaza bita Ngarambe yego mana yanjye ndabakunda cyane sinzi niba hari n'umuntu utabakunda baracyarebana akana ko mu jisho cyane biriya bintu rero urabona nk'ibazanye ku isimbi umuntu akabareba uhita wumva nawe ushaka gukura nkabo rero hari n'abandi bantu benshi bameze nkanjye bashaka kuzatera ikirenge mu cyabo hari abantu benshi hari urubyiruko hari abakobwa bakiri batoya cyangwa se banabari n'abakuru bashaka gushaka ariko nawe aba yifuza ati Imana uzampe umugabo umeze gutya Imana uzampe umugabo mwiza witonda gutya ariko apana none se umuntu nabona ibintu bya divorce gusa umugabo yangize gutya abagabo n'abana be tuzakomeza gutera abantu ubwoba cyane cyane yumve ku rugo none se Ive wa mugani w'abantu kubabariza kubera ko hano waje kubasubiza wa mugani w'abantu kubabariza ubitekerejeho neza gufata ifoto y'umugabo
ukayishyiraho ku mubiri kandi ntibisiba mana impaka mirere na mirere nabitekerejeho n'ubwenge bwanjye kandi umuntu arahinduka nk'uko babivuze ndimo ndababariza n'ubwenge bwanjye bwose ku bantu rero nabonye byababaje uyu ni umubiri wanjye njya kubishyiraho nabitekerejeho kandi njya kubishyiraho nabanje kugira ko nta kintu cyo kwicuza mu buzima byagenda neza bitagenda neza usibye ko bizaguma bigenda neza nta kintu na kimwe cyo kwicuza gihari ntacyo kwicuza gihari yego hari uwabajije ngo kubera icyo umugabo atakwishushanyije ukamwishushanya none se sebe reka nkubaze none se ibyo akora nanjye njye nashobora kubikora cyangwa nanjye mbikore niki utakora niki ntakora wenda ibyo akora mu kazi ke ibyo adukorera njye n'umwana uburyo avunikira urugo rwiwe ubundi umugore ugomba guhorana agashya ku mugabo wawe kugira ngo ahora ari uwawe uhora umuha umugabo inshingano ze ni ukwiyuha icyuya agakora akavunikira urugo rwe noneho wowe mugore ni ikigando cy'uri umugabo wawe uhore umukorera utuntu twiza tumunezeza yumve ko n'ibyo ari kuvunikira ntabwo ari kuvunikira ubusa rero njyewe iki nicyo gihembo nashaka kumuha ni byinshi biracyaza n'umwana ariko iki ngiki njyewe ku bwanjye numvaga mbishaka nabikoze mbishaka nta kintu n'iki na kimwe cyo kwicuza gihari usanga hari abatarabonye batatu ive twereke rereke sibyo niba uri proud mu kanya nabonye yaje muri komantere aravuga ati ivete ni umugore wa reka njye kuri komante banza utwereke iyo tatu iri gushishukaho nibwo ikiringiro cyari cyashya gutyo nibwo izaba nziza rero kuko nibwo igenda ishishuka nyine gira gutya bayirebe ubundi tatu nyine kugira ngo ibe nziza igenda ivaho ntuzi umubiri ugenda ushishuka ariko ikazaba nshya hari n'uburyo bayinoza ni nk'inkovu ni nk'inkovu noneho hari n'uburyo bayinoza reka nsome komantere y'umugabo wawe Yesu Kristo Jezi kiri reka nsome aye umugabo wa Ivete yaje arandika ngo Ivete ni umugore wanjye nkunda cyane rero umuntu wese udutega iminsi amenye ko dufite imana soon nanjye ndamwishushanyaho abavuga mbahaye sorry everyone afite experience yiwe yaba mbi cyangwa nziza ariko iyanjye ni nziza soon ndamwishushanyaho ariko ntiyakwishushanyije erega ntabwo kuba nabikoze ndabona yabyanditseho avuga ati abamvugira umugore mwitonde kuba njye nabikoze ni idea yanjye ntabwo abantu bahuza ibitekerezo ni idea yanjye cyangwa se ni surprise kandi surprise ugomba gusurprising umuntu ku kintu atazi atanatekerezaga rero kuba nayishyizeho mana sitegeko ko yayishyiraho sitegeko ko yayishyiraho n'agakoryo kanjye ntabwo ari itegeko hari akantu wavuze rero abantu bahise bibazaho ngo nicyo kimenyetso hejuru y'isezerano mwagiranye nicyo kimenyetso kizamwereka ko uruwe nta wundi ushobora gutushaho atazaguca inyuma utazamuca inyuma nicyo kimenyetso abantu ntibabyemeye gucana inyuma umuntu wamwishushanyaho warangiza ukarenzaho ukamuca inyuma koko 2024 agashira cyangwa akaguca inyuma koko atitaye ko wamwishushanyijeho biriya bintu rero mbona ari nk'ingeso ibintu byo gucana inyuma ni ingeso ni ibintu reka dufate urugero ku mugabo ni ibintu umuntu w'umugabo aba yarabayemo mu busore bwe iyo nta muntu aba aca inyuma ariko mu busore bwe birashoboka ari igihe wumva arimo arabwinjoyinga mu burenganzira bwe nyine ni nk'ingeso ibintu byo gusambana njye nabyita nk'ingeso ariko hari n'abantu ubungubu uhera ku wa mbere abe yibereye mu kazi akarinda agera ku cyumweru yibereye mu kazi akaba yaburiye n'umwanya umushoro we bari gukundana ugasanga nicyo kintu bari gupfa ku mwanya wiwe bari gupfa akazi yego bari gupfa akazi biterwa na mindset y'umuntu hari uri hari ari gutigita inota ari kuvuga ngo mu myaka 50 yanjye ngomba kubaho nicaye ndi kurya amafaranga yanjye neza n'umuryango wanjye akaba hari n'undi nawe uri gukora aba ati ngomba kugura imodoka nkajya njya ibyana ariyo gahunda rero uwo muntu nimushakane yarahoraga asimburanya abakobwa nta kintu kuri wowe cyamuhindura niko mbitekereza
nyine ni ingeso iba yaramaze koka mu muntu nk'ukuntu bano bantu wenda bo mu muhanda aba ajya ku muhanda bikajyaho ngo bikamwokama wabana mubwira ngo ngushingire ikintu cyo gukora akakubwira ati sinabishobora business yari ukwicuruza business yari ukwicuruza akushaka gusanga rero bitavunanye ko wamugana ko hari umuntu ubikora bamushingira na business agasubira ku muhanda sha ntago sabe nkeka ko nta muntu wenda wabyishimira no kuvunana ko wenda ngiye simbizi ntago ndi muri bari abantu ariko nkeka ko kuvunana birimo ko guhura n'ubwoko bw'abantu nka batatu batandukanye hari umusinzi hari ugize ute hari umurokore hari mbese n'ubwoko bw'inshi nta muntu udakora icyaha nta muntu udakora icyaha ushobora kuba ari umuzungu ari umwirabura ari umunyafurika ari umunyazi ari umunyafurika nta muntu udakora icyaha kuko bajya bigisha ko udashobora gutsinda icyaha icyaha turimanywe nacyo nicyo akenshi usanga nyine gikoresha abantu none se kiriya nicyo kimenyetso cy'uko utazamuca inyuma atazaguca inyuma oya icyo ntabwo ari cyo kimenyetso ngewe ni nk'akado nashakaga kumuha y'ikimenyetso cy'urukundo kuko tubwiye ngo ni ukumwereka ko nta wundi yego kari nyine niyo diferanse y'abandi bantu ngewe naba narahuye nabo ni ukuvuga ngo nicyo kimenyetso cy'uko nta wundi nta n'uwundi ari uhari umugore nicyo kimenyetso kuri ngewe hanyuma nyine muri komantere urakavuga atari ko uvuga gute ko ari cyo kimenyetso ko nta wundi iyo tati waje wayambariraho ikanzu hakanashya buri muntu wese agira imyumvire ye ntabwo yivuye ushobora kugira urukundo cyane ushaka cyane pe niyo defanizi niyo defawizi umugabo arabizi kandi biri no mu bintu byatumye nyine nkundana n'umugabo wanjye cyane cyangwa se urugo rwacu rukaba rumeze neza urukundo nararumuhaye kandi na n'ubu ndacyari umwanzi akomezana narumuhaye utekereza ko iki gituma bavuga ko urugo rwawe n'ubundi rutazaramba ko umugabo wishushanyije azaguhemukira ngewe ku bwanjye numva ari imyumvire y'abantu abantu ntabwo tugomba gutega abandi iminsi nyine utekereza ko ni imyumvire gusa se ni imyumvire wenda yishushanyaho umwana we ntihagire umuntu uvuga ati ibyo bintu uzaberegere kandi umwana nawe arakunanira burya birashoboka kuki noneho wishushanyijeho umugabo bagahita bavuga bati byihorere ntabwo uramenya ibyo wakoze ntago mbizi kuko ngewe naje gusanga ari nk'ikintu kiri mu bantu ko ujya gukora n'ubukwe akakubwira ati ngwino shangwe ntirebe icyo twakurushije nk'aho wenda uwo mugabo yavukanye n'umugabo wawe mu nda imwe n'imico basa n'ibiki bakumva ko nawe ibyo bakorerwa ari byo nawe ujya gukorerwa abantu hanze aha barababaye sabe icyakora si murenganya kuko sabe nese nk'umuntu uri muri iriya komenti umugabo yamutanye umwana cyangwa se umugabo ntagahahira urugo wowe uraza ukaza uje kumubwira iby'urukundo cyangwa se iby'umugabo wawe we abayeho ubuzima bwe kuva yashaka afite uko yabanye n'umugabo we umugabo we ataramuhereye umwana mwiza ntabwo rero uzaza kumwumvisha uwawe ngo ameze gutya na gutya cyangwa se n'izindi nshuti ziwe ari bwo buzima bacamo wowe ngo umwumvishe ngo uwawe ngo ameze gutya of course agomba kukubwira ati tegereza uzabona ati natwe ntago ariko twari tubizi ntago twari tuzi ko uyu mugabo azanyenza gutya cyangwa gutya cyangwa ariko abagabo bameze ntabwo wabyigiraho si twigira ku byiza twigira no ku bibi yego buri kintu cyose kigira isomo none ubwo ntago urimo uratekereza ko ushobora kuba warahubutse hoya mo gatoya ukavuga uti ariko se wamugana hoya kereka narahubutse we hoya buri kintu kigira isomo kereka nk'uriya muntu wateye komantere ambwiye wenda lifestyle yiwe yaciyemo cyangwa se uko yahuye n'umugabo we kugera mu rugo nkabanza nkareba ko bisa n'ibyanjye duhuje ijana ku ijana hanyuma nanjye nshobora kugira amakenga nkavuga ati usanye ni igiki kizamubuza ariko uko njye ibyanjye mbibonera mu buryo bwiza kandi mbifata nk'aho ari imana yampaye ku bwanjye numva ko ninkomeza inshingano zanjye neza cyangwa se nawe agakomeza inshingano ziwe neza nta kintu n'ikintu kimwe kizabihindura nanjye uribuka ko nkwakira bwa mbere nakubwiye ngo biteye ubwoba yego kubona umuntu afata ifoto yawe ku mubiri kaci agahita ayishyiraho yego nyine wari umwihariko yari kado nashaka kumuha yakubwiye ngo icy'umugabo nyuma y'uko ukoze ikiganiro
nyuma yuko zira comments ziguca intege ibaze ko zinaguca intege kandi baravuga uti ni kado nayo mugabo wanjye wenyine byaramushimishije cyane imbaga ari nk'ikintu kidasanzwe pe nyine ari kuno umuntu wenda sinabivuga hano mbona ukuntu nabye expressing ariko kuri we cyari ikintu kirenze n'amagambo yabikurikije ubona nyine biramurenze none nawe yaje muri commentaire yego buriya byamurenze buriya byamurenze amutu kiri umugore wa mugani baramuzizi nuko wenda ari mu kazi ariko bamutegereza azaza bisubiriza ive reka nguhe urugero rw'abantu umwe yanditse undi ku mubiri we bikarangirira mu marira yego hari couple y'umuntu witwa Sana Olivier na Cadette Cadette bari barasezeranye n'imbere y'amategeko kandi ni isezerano rikomeye kurusha ndi kwese byarangiriye mu marira ntago bihita bigutera ubwoba bitekereje akantu nk'ako ngaho niyanditseho by'iteka ryose umukobwa niwe wari yanditseho umuhungu ngira ngo umukobwa yanditseho n'umugabo yiyandikaho oya buriya nari ngiye kwibaza niba ari umukobwa wiyanditseho nyine umugabo nkaba ko ubwo yari afite impamvu yamwiyanditseho ni urukundo ni urukundo nanone sometimes abijya bibaguhubuka sinabirenganya ko ajya umuntu akora ikintu atatekereje ariko iyo rugishyushye hari igihe rukoresha umuntu amakosa urukundo yego benshi cyane noneho ni rugishyushye oya ntabwo rugishyushye ruracyashyushye sabe we maranye nk'umwaka umwe n'igice ariko wibuka ko twabanjeho gukundana nabwo nyamara ruba rugitogota buriya kuba narahubutse hari yago rugitogota burya mumaranye nk'imyaka icumi mba wumve ko dusetorinze kabisa aho ngaho bujya kugenda bibaho hari igihe mutandukana nko mu Rwanda biba bigoye ko abantu bamaranye imyaka icumi batandukana bibaho ariko ni gakeya ntiwakoreshejwe n'amarangamutima oya nyine amarangamutima arimo nayo ariko nta guhubuka kurimo kuko ku bwanjye ndahamya neza ko ntazabyicuza harabavuze ko ubeshya uriya mugabo rero ndahira buriya barimo warazisomye zose batahubwo uyu mugore abeshya uyu mugabo umva rero umugabo wanjye ni wunzi uzi ko sabe bari abantu bakomentinga nta n'ubwo banzi nanjye simbazi aba mbonye ku isimbi gusa ariko ntago azi ubuzima mbayemo kubyabonye nyine ako kanya ariko ntago aba nzi ubuzima bwose cyangwa se amakuriro yanjye cyangwa se imibanire yanjye kuri bo egasabe nta bantu benshi bavuga cyane bavuga nabi cyane ariko ntago ubu ziroho y'umuntu nta n'ubwo ubuzima ico yiwe ariko ibyo kubivuga kuri Jedo nta kintu byamukoraho kuko waranze burya kubana n'umuntu nanone umwaka cyangwa se ibiri wenda reka tuvuge ko ari ibiri n'igice ko harimo n'umwe twabanje kumenyanaho mbere ko dukora ubukwe hariya uba ufite chance zo kwiga umuntu neza cyane umwaka umwe yego nashaka kwihishamo mubana Jedo ni umudiaspora nyabu niyo mpamvu babivuga oya icyo ni ikibazo kandi burya umuntu ashaka kwihishamo nshangiye ntabwo nashobora kwihisha mu muntu wamvumbura nkanjye nakunda nyitanu ariko nawe ugomba kuvugana ariko buriya oya shaka ariko ubu ngubu uramuzi cyane ubu muzi muzi kuko iyo umuntu ari mu rukundo cyane ku gitsina gore nshaka nta kabanga tugira njyewe ni ukuri ntabwo ngira ibanga ni ukuri ntabwo ngira ibanga ku mugabo wawe okay uziko umukobwa ashobora kwihishamo n'imyaka itanu utaramumenya afite ba boyfriend batanu ikindi kandi waramubwiye ngo washaka kumwereka ko ari we wenyine bivuze ngo ushaka gusanga yaravuga ati ariko buriya ntabwo kabura ariko baragiye ntabwo kabura rega ni umuntu ntabwo kabura nanjye hari abantu biwe nzi nk'aba ex be najya mbona nshaka ikintu kinyemeza ko byarangiye barekuranye wowe wamuhaye ikimenyetso yego ngiye kirahari pe ngenda byemera nkurikije ukuntu ushushanya tatu biryana biraryana sabe reba nawe kurangiza isura y'umuntu bari guharuraho wanavuze ko umugabo aryoha kurusha umwana nabonye abantu benshi batabyumvisha umugabo yakuryohera ate kurusha umwana wawe amaraso yawe reka nkubwire umugabo ni nimero ya mbere kabiri umwana noneho simpakanye ko umwana ataryoha umwana araryoha noneho kandi ngewe ni n'uwa mbere noneho ibaze ukuntu umwana wa mbere aryoha ariko umugabo aryoshye kurusha umwana
ubwo uwo uri kubihakana ntago umugabo yamuryoheye uwo mugabo yarakuryoheye cyane munshingano ze mutaramugiriye kugise none se sabe ntago ibyo nk'ibyo kuba ngo umwana ngo namugiriye kugise ari byo bivuga ngo niko kuryo urumva ngira ngo ubwo bubabare butuma nyindo ukundo rwawe nawe rwiyongera rwikuba inshuro nyinshi none se ibyo nabanyemo n'umugabo wanjye byo nishobora gutuma urukundo rwiyongera cyane wemera ko hari umuntu ukundana n'umuntu ukamubona uwo muntu arakurutira abantu bose mwamwarahuye nabo cyangwa ubuzima uko kugira ngo umuntu ajye kugera ku rwego rwo kugira ngo umuntu agukunde cyangwa se ku myaka 20 nayo gushaka hari ubuzima waraciyemo ibyo uba wariexperiensinze mu buzima haba mu miryango haba mu nshuti zo hafi rero ukajya kubona ukabona umuntu umwe akubereye intangarugero cyangwa se ibyo ari kugukorera ukacisha amaso mu bantu bose waba warabanye nabo ukabona nta n'umwe ugasanga nta wundi wabagereranya ukabona nta n'undi wamugereranya ni gute umuntu aho ngaho atakuryohera sabe akakuryohera kurusha umwana wawe wavanye mu nda cyane ivuye kukunda bidasanzwe koko none se sabe umugore wenyine uri muri komentari arabivuga niwe umugore wenyine nzi ku isi numvise avuga ko umugabo amuryoheye kurusha umwana iyo barahari none se sabe wenda nuko bidashoboka hari ukuntu bashobora kuza bakaguhitishamo wenda reka twimajine umuhitishijemo ari umugabo n'umwana wawe dutware nde wahitamo shyira mu mwanya wanjye utware umwana umugabo azampa nde ntacyo none si byose nonese nta bantu babyara ariko uzi kuba umupfakazi sindamuha ariko nzi ko uzi ko hari abantu bagira depresiyo kubera umugabo hari na benshi muri izo komenti nabo haba harimo abantu wenda bafite nako ka depresive yabona uvuze ko umugabo yakuryoheye kurusha umwana akavuga ati ati wapi uzi impamvu se ni ukubera ko uwo muntu ntabwo umugabo waba yarabumubereye umwana mwiza ariko ive umugabo arahinduka kandi umwana biragoye ko yaguhinduka nk'uko umugabo yaguhinduka nabo barahinduka abana ariko biratinda kandi biragoye n'umugabo sometimes biratinda uziko nubwo wananira mama wawe iteka aho ugiye uhita uvuga uti mama ariko umugabo wagucitse cyangwa umugore wagiye aba yagiye sinzi niba badukurikiye bemeranya nanjye ego abenshi ya reka mbwire hari n'umugabo nawe ugenda akishyuza uyu mugabo yagukoreye iki ive ku buryo yakurutira umwana wawe nonese sabere kwanza tube turetse turacyari hafi umwana wanjye afite amezi 5 wenda ntabwo simfite imyaka 50 ngo umwana ngo afite ngo 17 20 hari cyangwa se hari ibirori yankoreye by'ubukwe njye aracyari muto yo kuba navuga ngo arandyoheye kurusha umugabo wanjye akabebe nako kararyoha cyane pe simbihakanye kararyoha ubundi ku bantu wenda abiki gihe ubundi usanga na sabe ugereye ukuntu twakoze uzi ko uba ureba ukuntu mama wawe aba yaragufataga na papa n'ukuntu afata umugabo we papa ari we papa wawe ukabona harimo ikintu cy'icyubahiro cyinshi ikintu cy'urukundo rwinshi ku buryo n'urugero mudashobora kujya ku meza papa wanyu ataraza kandi umwana umwe adahari mushobora guhita mujya ku meza kandi mushobora kujya ku meza mu ngo bitameze neza bahita bajya ku meza umupapa ataranahagera yego rero bano bantu bari kuvuga ngo umwana ngo ntago nonese hari nk'umuntu umugabo baratanye umugore umwana umugore baramutereranye umwana ubwo azavuga ko umugabo aryoshye cyangwa azavuga ko umwana wenda umwana niwe gahinda ke niwe umukiza agahinda yigeze kuryoha umugabo yego kandi noneho uwo mugore akaba amaze nk'imyaka 10 we yubatse agahita yandika muri komante avuga ati byihorere sha ntabyo uzi njye ndahamya neza ko nta muntu wamaranye imyaka 10 n'umugabo we ngo aze gutera izo komenti kuko hari n'abamama urabona kujya gushinga urugo hari nk'umumama ukugira inama akakubwira ati uzakunde umugabo wawe uzamwubahe mwubakane ngenda mufite hakaba hari n'abandi baza bakangira inama ati ve atugomba ugomba kujya wibikira utuntu gutya ati ntiwamenya nta mpamvu yo kumwimariramo 100 ku ijana ati ntiwamenya kubabazuka ati ntiwamenya ugomba kujya ubika utuntu twawe ku ruhande ntiwamenya ngo ejo ni isaha n'isaha ashobora kuguhinduka akaba hari n'undi mubyeyi kandi urebe abo bantu bari positive nk'uwo mama ujye ngira inama we n'umugabo we ni abantu bateye imbere shasabe biteye ubwoba iyo abantu bafatanyije batera imbere yego akakubwira ngo uzubahe umugabo wawe mukore mushyire hamwe
ntuzararikire ngo ibingibi ngo ngungurire imodoka ngo ushaka uri kumutesha umutwe ngo urimo doka kandi ndari mararwana ashaka kubaka inzu wenda azasigira azasigama nk'umwana we cyangwa avuga ngo ndimo ndarwana n'ubuzima ejo akantu kabaye umugore n'umwana wanjye bagiraho basigara ive ariko ushize narakobaje dusoza ngo waje gusanga urugo rwubakwa n'iki ive wari uzi ko ari umuntu uba ubu ngubu none angari mu rugo we n'umugabo cyangwa we n'umugore babanye bashinyirije umugore yera gukoreye ibintu utabasha no kuza kuvugira kuri kamera cyangwa utavuga no muri family ukabana nawe ushinyirije gute wari ubizi ko abantu bari barahari mese uwo muntu yakubwira ko umugore aryo cyangwa umugabo aryo nyine ni byande nakubwiye ngo umuntu avuga ubuzima experiences aba muntu ntagashaka kukubwira ko umuntu yamuryoye kandi atamuryohe kandi hanze bigaragara ko ibintu bimeze neza nta kibazo nkabo ngaho uri kuvuga ngo babanye neza ushobora gusangamo imbere ruguruma akaba yaza kukugira inama mwicaranye akakubwira gutyo sha ntago ngiye mbiza abo nzi umuntu akusa umugabo wawe yagukorera utabasha kuza kuvugira kuri kamera kandi yari gukoreye utabasha no kuvugira muri famiye mwicaranye mugiye gukemura ikibazo rirahari sikwerega ibintu byose umuntu yivugira kuri kamera sabe muri famiye wakoze ati mwapfuye iki urumva atahatinze ni ukuri yuko atari ryo kose sibyo anutse ibirenge sibyo je de humura na gabe tugira turi gutanga nukuri asigaye ngo inzoga nyinshi kandi atari ryo kosa yakoze muri famiye neza bakaburi kosa bagura turi kugenda wihangane genda wihangane ariko sibari wenda ikibazo no rugero kibera mu buriri ntiwabasha kuza kuvuga iyo mu buriri yego none ubwo munatekereza kuri abo bagore barimo bandika gutyo tekereza ko bara ntacyo bashingiraho nyine niyo mpamvu nanjye navuze ngo nagomba blaming hagomba blaming kuko nicyo kintu arimo aracamo rero aho abona ari nk'ubwana cyangwa se akavuga ati uyu ni umugore mugenzi wanjye nawe araje azabicamo ariko abantu baratandukanye n'ingo ziratandukanye mwebwe niba mwana na setinze gutya ko ari ku rugo rwanyu rugomba kuzamera nyagasana azabibaherekezamo cyane sabe niba mwabisetinze cyane niko erega ibintu byose biterwa hari ukuntu umuntu amanaging urugo rwiwe yego mwebwe ni ukuvuga ngo nyagasani agomba kuzabigenza neza urugo rwacu rwo ntuzifuza kuyikura ntabwo nzifuza kuyikura erega mubyo navuze ngo mubyo yankoreye ibyo ngiye amaze kubona yankoreye nibyo byatumye nshyiraho ino tatuwaje kandi iyi tatuwaje ntiyabiruta so byahinduka bitahinduka sinzicuza ibyo yagukoreye birenze iyi tatuwaje nasi numva bitarenze donc ibyo yagukoreye birenze kuba yakwishushanyaho njyewe itatuwaje nishushanyijeho nta kintu ntabwo wayifata ngo uyigereranye ibyo yankoreye kuko ni byinshi kandi byiza birenze yego ive ntabwo usanzwe ntabwo nsanzwe niki cyatumye wizera uyu mugabo bigeze ahangaha nuko yanyiyeretse kandi ugiye wenda wumva ukuntu burya sabe iyo umuntu arimo ugenda no muri komenti zose mu biganiro twagiye dukora na bya bindi bya mbere na jedo uzasanga nk'abandi ba diaspora bamuzi buri wese akomentinga ati jedo n'umwana mwiza aritonda tubana hano jedo n'umwana mwiza burya iyo umuntu ari mubi cyangwa afite akageso ntabwo ushobora kubura umuntu n'uyu n'umwe uza kumuvugaho umuzi atabikubwiye azabibwira umuntu ukuzi rero niba umuntu akuze wumva ibyiza by'ukumana umuntu wakuriye mu mico myiza yitwararitse nawe yakugeraho ukabona haranira ibyishimo byawe aritwararitse yirinda ikintu cyakubabaza simpamya ko ngiye ku bwanjye nshobora kujya ngo kumujajinga ngumve ngo uzahinduka sha kuki se ndi kuvuga ibyo ntabona ngomba kuvuga ibyo mbona nibyo ngiye ngomba gusangiza abantu ibyiza bye nibyo ngomba gusangiza abantu kuko wenda igihe gishobora kuzahinduka nabo ngabo abagabo bahindutse ntabwo babyihitemo ntawavutse abishaka igihe kigomba kuzagera agahinduka ko ni umuntu ariko se ahindutse niba ntarabibona ntangire mbivuge none ntarabona ubuhemu bwiwe kandi ntabwo afite niki jado yagukorera kibi ugafata umwanzuro wo kuzinga ibintu byawe ugasubira mu kiyovu iwanyu buriya ni igisira ntuvuge ngo ntacyo oya kirahari yagukorera ukavuga uti ewana umugabo nizeye ntabwo ari uyu uvuga uti ndagiye sabe kunyubahuka
ukabigira nk'ingeso numva burya kubaho kabiraryana kukubahuka akabigira nk'ingeso hama donc utakubaha kutakubaha kandi wowe uzi ko umuntu nkubaha kandi ukora ibintu byawe byose neza icyubahiro gusa cyatuma atakubashye wawe no konje nyuma akura bitinye ndabitinya cyane kuko nge sinzi kubikora sinanabishobora numva ari kizira pe uwe muntu uri muri comment uri buryo commenting ngo ngo nubugoryi ngo umuna guca inyuma ngo ukagumaho ngaho sabe hari ibintu bitihanganirwa pe guca inyuma wowe wakwita witaho yego pe kandi mwa mwarasezeranye ngo tuzabana mu byiza no mu bibi gose ibyo nzi kuki bibi yero gahita ugenda guca inyuma numva bitari mu byiza nibibi ahubwo ni ibintu bitabaho bibi cyane ya kandi bibaho byabayeho byabayeho bibi bisanzwe ese ubwo bibaye ingeso wagikomeza ukaririra mu buriri umuntu akakubona usohotse mu gipangu ntamenye ko ari wowe ugisohotsemo cyangwa akaba yagutse nta rimwe arakubabazaho mu buzima bwawe jedo nigashaka ko ari ukugukerereza cyangwa se gutinda gusubiza message yawe ntarakubabazaho na rimwe mu buzima bwawe bibaho ariko kutaruvamo nyine aho ngaho urareba ukareba nawe iryo kosa warikora oya buri kosa none se wowe ntibyagushyikira kumuca inyuma se yes oya sabe oya njyewe mfite umuco nihaye mfite amahame yanjye ngenderaho sinshobora guca inyuma umugabo wanjye ni n'ingeso mbi cyane ni ukuvuga ngo ntushobora guca inyuma umugabo wawe muri kondisiyo izo arizo zose ntabwo bishoboka umugabo tumaze kubyara ntibishoboka ntabwo bishoboka ni ukuri shashobora kuba mwishushanyijeho ukomeje yego ndakomeje rero impamvu abantu bari bujye muri komenteri cyangwa se uwakomentinze wese ntabwo umuntu ashobora kuza ngo akubwire akwiyereke wese kereka ubashije kwinjira mu mutima we yego nibwo ushobora kubona ibyo ari kuvuga ko ari byo ariko umuntu nkani inyuma ko warahuye n'abantu benshi akuvuga ngo umuntu ni umuntu ngo umuntu ni mugari cyangwa se arabona abonye banditse ngo umuntu ni igikoko ngiye kukubwira ko umugabo ari umwana w'undi kandi ni byo ntabwo ndabibona ariko ntidufate ngo twinjizemo abantu ibyo twahuye n'uwundi kubera yuko ntabwo ari uwa mama wawe yego umwana w'undi nyine yego ariko hari mesaje baba bashatse kukubwira ya hari mesaje baba bashatse kumbwira ariko nanone si byiza guhora ubwira umuntu ibintu biri negative kuki sitamubwira ngo ubaka kora iki ngiki kora inshingano zawe ego n'ukuri bitugeraho biranangiza ururimi ni rubi cyane kuki utabwira umuntu ngo kora inshingano zawe ubere umugabo wa mwana mwiza cyangwa uzashyiremo imbaraga ntibizaguturukeho wowe n'ukuri ibi bintu bizakomeza murakundanye ati ntibizaguturukeho ariko kumva ko wamubwira ngo hehe ngo uzagaruka hano nyuma y'umwaka uri kurira cyangwa ngo uzajya kwiharura ngo bakubage end in tears oya oya sabe njyewe iki tatuwaje nta kintu kirenze kuri njye kuko kuvuga ngo bayamemukira ngo nkarira ngo nkifuza ngo kuyikuraho ngo nkiharura uruhu icya mbere ni uko njye nabanje kwitekerezaho n'ubwenge bwanjye nta kintu cyo kwicuza urabanza urabikurura ndabikurura ndabanza ndareba uburyo tubanyemo n'uno muntu umumaro yangiriye burya umuntu kugira ngo ugumane n'umuntu ni umumaro aba agufitiye no kugira ngo ugirane n'inshuti ni umumaro ziba zigufitiye rero kuri njyewe nta kintu nabinganya n'iyi tatuwaje ahubwo iyi tatuwaje ni ubusa kereka mwishyizeho umubiri wose nkajya ngenda ukajya uhita ubona ko uyu mugore ari married cyangwa afite umugabo gutya na gutya ugahita umenya ngo ni jedeo ni jedeo ni cyo kintu numva nifuza ko wamwishyiraho hano uzajya winjira muri shiki buri muntu akavuga ati ewa uriya ni umugabo we sha kabisa nzagaruka hano nayishyizeho nawe abantu rero biri kubabaza cyangwa se wumva ko wanshi intege nta kintu biri bunkoreho pe uyu mugabo wamwiziritseho nkurikije ukuntu bivuga yego ni uko nawe yanyiziritseho mwariziritse mva turambaranye pe asa ubu nta bantu mwaciye intege bano bantu bari muri komenti ntabwo aba ari ubwa mbere akomenti nzi ikintu kibi aba yarabigize nk'akantu k'ingeso burya umuntu uri positive aba ari positive ucana intege ucana intege ntabwo bari nta muntu ubu ngubu waciye intege ukabona n'abantu batarimariye nkatwe hari nk'amakupure nzi birirwa baca intege baba bakiri batoya ugasanga babaciye intege mu buryo bwose bushoboka n'abantu badashyigikirwa n'imiryango yabo ariko urukundo
the best. Nzi kuri ngewe. Urukundo ni ikintu gitsinda. Rwaruka bakipinga. None ibintu bakubwiye cyangwa comments wabonye. Zaguhaye Yesu. Zakwigishije iki? Ni hehe shusho byagusigiye muri wowe muri societe turimo. Nuko utagendera ku magambo y'abantu cyangwa se kudaha umwanya amagambo y'abantu. Uko nkako kanya bikubabaza. Ushaka gusanga umutima wawe uhindisa ku kanya gato gatangira kwibaza ugahita ujya mu bintu bibi gusa mu bintu bibi ugahita utangiye kubona mu muntu wawe ibintu bibi cyangwa se ugahita utangiye nko kumutesha umutwe araho ngahari kuvunika cyangwa utangiye kumubwira ese ubwo ntuzanca inyuma ntibizagenda gutya cyangwa ibintu abantu bari kuvuga kandi wese ikabibona ayo ni amagambo y'abantu kubwanjye mbifata nk'amagambo utangira inama nziza utanditse inama nziza angira inama nziza ati uzaba umugore mwiza wawe gusa uzagire gutya uzakora iki ku mugabo wawe uwo niwe numvisha naho uwundi wavuze shandi kubifata nk'amagambo kuko ntago nzi nta nubwo uzi n'ukuntu njye n'umugabo wanjye tubanye ese mu nshuti zawe ziri fiziki zo wahuye nazo ntabaguciye intege nyuma yuko werekanye iriya tatuwaje nyuma yuko tuvuze ikiganiro bitewe n'ukuntu inshuti zanjye zizi umugabo wanjye nta n'umwe ni ukuri pe n'umuryango nabo nta n'umwe niyo mpamvu ubona yose ko na mama wanjye ayibonye akabona ni ikintu cyiza yabibonye mama yawe utabona ibintu byiza abona ni ibintu byiza kuko rega bose bazi jedo mani ishimwe reka tugane ku musozo uyu mukobwa uyu mudamu nako udatangije umudamu witwa Yvette twaganiriye ejo bundi nyina arimo aravuga ku rugendo rwe n'umugabo we uko byagenze uko yamukunze urya mubayereye umuntu w'umumaro urya yamubereye umugabo udasanzwe nawe akaza gufata umwanzuro wo kumwishushanyaho cyari cyo kiganiro hanyuma abantu baramwataka mu biga mu bitekerezo kuri comments bamubwira amagambo mabi gusa harimo bakeya bagusapotinze nabonye bavuga bati komereza wakomerezaho arambwira ati reka mfata umwanya nsubiza abantu ndumva wabasubije hari icyo wumva utababwiye mbere yuko zisoza Yvette ikintu cya mbere ngomba kubabwira ni tureke kwigira imana wifata umuntu ngo we umutege iminsi kuko uri umuntu nta kintu wakora ku buzima bwe cyane ko utanamuzi utanamutunze wica umuntu intege wimutega iminsi ko imana yo mu ijuru ijya guhuza abo bantu babiri yari ifite umugambi ni nayo mpamvu none se nagiye gukora ubukwe nabwo n'ubundi muri comment bavuga ngo ntabwo muzarambana ati muzagaruka hano mutubwire ejo bundi ati murahubutse ariko ku bwacu twebwe buriya nk'umuntu nka Jedo yajya gufata umwanzuro yarabanje kwitekerezaho kandi ni umuntu mukuru ukuze cyangwa se abafite ibyo yabonye bigomba kumuha impamvu yo kunshaka cyangwa yo kwihutisha imigambi akurutisha abandi yego ibyo byaciyeho kandi ntibizanaba hanyuma ikibazo cya nyuma iyo utekereje urugo rwawe ukareba n'intambara ziri hano hanze mu ngo kuko buri rugo ruri yinike nk'uko wabivuze ubushize niki kigutera ubwoba muri wowe ikintu kinera ubwoba nyine ni imibanire yo mu ngo ukuntu imeze nko kwirirwa ubona iyo utekereje nyine mu rugo rwawe ukareba uko bimeze hano hanze niki kigutera ubwoba ku rugo rwawe ni ukuba njye n'umugabo wanjye twazatandukana kandi buriya ikintu nirinda ni uko twazatandukana dufite nk'abana kuko mama wahemukiye kuko tuba tubahemukiye buriya ngo ndakureba ibiganiro bya Tijali urabona we ko yibanda ngo nimba agatandukana mudahemukira abana kandi koko umwana wazanye ku isi ni umuziranenge ntabwo yarabihisemo ikintu cyanera ubwoba ni uko dushobora nko kubabaza abana bacu gusa naho gutandukana abantu baratandukanirwa ubuzima bugakomeza hari ikintu ahubwo nibagiwe akenshi njya mbona bavuga muri Kigali ko iyo urase cyane umugabo wawe cyangwa umufiyanse wawe ngo bigenda gute ngo baramugutwa nabibonye no muri comment ukomeza umurate hano ngo baraje bamugutwa aya washatse kugenda yagenda uyu mugabo wamugaragaje nk'igitangaza kuri wowe nk'umugabo udasanzwe w'umunyamutima ntabwo ushobora kuzarangira bamugutwaye ve ubwo se wabukoresheje iki se wabukoresheje iki njye nakoresheje simbizi kereka ari amarozi yayandi bajya bakoresha bubaho pe inzaratsi nazo ziba agasohokana n'umuntu niwe ajya gusangira agafanta akamunagiramo ibyo bintu ariko nabwo ku muntu udasenga ngira ngo niwe bifata niwe bifata ubu se inzaratsi zapfa kumfata
Ni wamenya. Ndazitinya nje numva ngo zibaho ariko kumutwara se eh nago hantu hari umugabo. Nawo gutwara umugabo. Urumva muri za nama abantu bajya bagira abandi. Ababyeyi bakuru. Aya kubwira ngo indaya ni gutwara umugabo. Uzamenye kuri ikigoryi. Kucyo utaba indaya y'umugabo wawe. Mwigumanire. Indaya mu buryo bavuze ni ya mico sinzi ukuntu mbyumva urabona bajya bavuga ngo indaya ubundi nko mu cyongereza sinzi ukuntu wenda mbigereranyije babita ba side chick kuba ngo agiye ngo umugabo wawe ngo yagiye akajya mureba hari ukuntu babita mu kinyarwanda ndabyibagiwe wari ukuntu nyine bamureba ukuntu amwitwaraho ku buryo aba bayamwigize. Ntisebe ya ninshore cyase twabyita. Amabita ngo ihabara. Ihabara. Akaba yasohoka akamwita. Ariko kuki umugore wata unangamanye ko ishati yawe yanduye? Ikuremo nyiteri. Ikuremo nyiteri pasi. Ese wafashe umureti cyangwa ukorera utubuto? Utunumuto? Ego. Utwo rero wamugana dushaka kugutwara umugabo. Ngo nuko mubera indaya koko. Aha, no mu buriri. Nibyo rero ndi kuvuga. Kuki wowe utabikora kugira ngo wigumanire umugabo wawe? Ni two twadushya nahoze mvuga. Ko tundi nahoze mvuga nk'utu ngutu cyangwa se n'ibindi byinshi haba mu buriri nyine n'umugabo wawe niyo mutarabanye umukunze wumva umushaka cyane umukunze ntabwo wamukorera ibyo byose ubona ari nko kuwestinga time ni ukuri pe ariko ari umugabo wahoranira uvuko nta handi hanazareba yego umva uri uremera ushaka ukavune kugakora n'utuntu twose uhora wiga utuntu dushyashya uhora ureberaho abantu ibyiza akavuga ati akananye nkakorera umugabo wanjye ntabwo yakishima Ese ntabwo ushobora kuhakorera umugabo ibyiza byose bishoboka yarangiza akanakubabaza akajya kwishakira ihabara wamubera indaya mu buriri wageze gute nyine ni yanjye so navuze sabe ni yayindi idapfa wenda wowe urabyumva ko uri umugabo uziko wowe wakuze uburyo wakuze ushakisha niba warakuze ushakisha kubera tageti y'abakobwa no mu ntsinzi yawe cyangwa se mu bukire bwawe uzajya uca inyuma umugore wawe kuko ntago umuntu wakuranye ingeso ntaganyurwa ntaganyurwa ahora yumva ashaka niba yaryamanye n'umukobwa w'inzobe arumva ashaka kuryamana n'uw'igikaruka ameze niba yaryamanye n'unanutse ashaka kumva ashaka kibonka ni ingeso nyine sabe agahora bazenguruka yego reka tugane ku musozo Yvette nizere yuko yagerageje kubasubiza ikindi kandi impamvu yuko duca intege ama young couples by'umwihariko na perezida Jean bigeze kuvuga byo ni mu buyobozi avuga ukuntu urabona ko mu buyobozi tugiramo urubyiruko abamo urubyiruko rwinshi umuntu w'umujene wiviriye ku ishuri kiri fresh mu mutwe ushaka gukorera igihugu yakwinjira mu kazi bagatambwira ati ibyo ntabwo ari gutyo bigenda hano genza make nta mpamvu yo kubwira umuntu ngo genza make afite vision afite aho ajya afite n'icyo agamije niba couple ya Yvette bavuga bati twebwe ni tuzatandukanwa n'urupfu nta mpamvu yuko uvuga uti biraje ntabwo bucya kabiri mutaratandukana niba hari ndi couple muturanye fiance n'umufiance we bitegura ubukwe nta mpamvu yuko ubereka yuko ibyo barimo bizarangirira mu marira kubera ko bafite imana yabo bafite intego bafite goals bafite vision bafite byinshi bashaka kuzagira naho kandi barabishaka bazanabigeraho kandi ikintu kiza Yvette kiravuna niba ukeneye kugira umugore mwiza mu buzima bwawe uzamuvunikira niba ukeneye ko umugabo wawe nyine kubera mwiza n'abandi bakamubona nk'umugabo mwiza muvunikire witange mu buryo bwose bushoboka haba mu rugo no hanze y'urugo ubwo ndavuga mu kazi kugira ngo ntazagire ikintu na kimwe atekereza hanze y'urugo iteka ajya areba Yvette avuga ati ku isi na nyampinga w'isi nta kintu yazamubwira niko ubundi bikwiye kugenda kuri buri ruhande haba umugabo cyangwa umugore Yvette na Jedeo rero baricaye basanga nta yindi couple nziza ku isi ibaho uretse iyi ngiyi mwabonye cyane kugira ngo ukunde ibintu byandi uba ugomba kubanza ugakunda n'ibyawe ugomba kubanza ugakunda ibyawe Yvette wakoze cyane bonne chance nyagasani akubakire kandi akomeza kugirire neza ntuzacike intege murakoze cyane amina